Shalom bavandimwe, ikaze nanone kuri uyu mwanya tugiye kuganira amagambo y'Imana aho uherereye hose ndakwakiriye kugira ngo ubane natwe kandi tugirane ibihe byiza. Abadukurikiye kuri YouTube, Facebook, Instagram, ahantu hose uri budukurikirire, Imana irushirizeho kubana natwe. Imana iguhe umugisha. Uyu mwanya, uyu munsi ndifuza ko tuza kuganira ijambo nise ikamba mu cyimbo cy'ivu. Ikamba mu cyimbo cy'ivu. Nkunda gusoma amakuru atandukanye, ariko hariho amakuru nasomye mu minsi ishize ku rubuga rwigihe.com, noneho antera kuyatekerezaho. Ibi nibyo bitekerezo nyafiteho, hanyuma atuyobore n'ubundi mu byo turi buganire. Ubushakashatsi bwakozwe n'ikigo cyitwa RBC, ikigo cya leta cyitwa RBC cyagaragaje yuko mu 2018 ubwo bakoraga ubushakashatsi, umuntu umwe mu bantu batanu bafite uburwayi bwo mu mutwe. Reka nsubiremo, umuntu umwe mu bantu batanu bafite ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe. Ubwo bushakashatsi bwakozwe mu 2018 ntabwo bwakozwe kera. Noneho ibyo byabaye mbere y'uko hazaho icyorezo cya coronavirus. Nanone kandi imwe muri sosiyete y'ubucuruzi bw'inzoga cyangwa bw'ibinyobwa, imwe muri sosiyete icuruza ibinyobwa mu gihugu cy'u Rwanda, yagaragaje yuko mu mwaka w'ibihumbi 2020 yungutse inshuro zigera muri 7.5 ugereranije n'umwaka w'ibihumbi 2019. Sindi uvuga amazina yayo, ariko biratangaje uburyo mu gihe inzoga, reka mvuge ngo mu gihe utubari tudafunguye, iyo sosiyete yungutse inshuro 7. Ni ukuvuga gukuba 7 kw'ibinyobwa bisanzwe binyobwa, cyane cyane reka mvuge ngo wenda ibinyobwa bitandukanye bacuruza birimo inzoga. Ahangaha jyewe ni analyse cyangwa uko niko nagerageje kubyisubiza mu bitekerezo. Abantu bafite ihungabana ryo mu bitekerezo, ihungabana uburwayi bwo mu mutwe, cyangwa ibibazo bitandukanye by'ubwonko cyangwa by'ibitekerezo, mu buryo bahisemo gushakira igisubizo mu nzoga cyangwa no mu kunywa nyinshi kurushaho. Ubushakashatsi n'ubundi bwagaragaje indwara zigera muri 5 zagaragaye mu gihugu kurusha izindi. N'agahinda gakabije, iyo bita depression, ni ihungabana panic disorder, ihungabana rishingiye ku mateka yitwa post trauma stress disorder. Icya kane ni ukubatwa cyangwa obsessive compulsive disorder, iyo bita OCD. Ibyo ngibyo nibyo byagiye bigaragara. Reka wenda mse nkubisobanura gato, hanyuma mwumve impamvu ndiyo ndatinda kuri ibi. Ubundi agahinda gakabije kagaragazwa no kwiheba, kumva nta gaciro ufite, kwicira urubanza ikimwaro. Ihungabana rigaragazwa no kudatuza, guhora utekereza ko hari ikintu kibi kikuzaho. Ihungabana rishingiye ku mateka rigaragara ku muntu uhora utekereza ikintu kibi cyamubayeho, aho yabonye uwe apfa, yisanze muri accident, bamwe barapfa wenda warasigara, n'ibindi bitandukanye. Nanone hakabaho no kubatwa n'ibiyobyabwenge n'ibinyobwa, rimwe na rimwe by'inzoga n'ibindi bikabatwara. Ubundi Bibiliya iravuga mu Migani igice cya 7 umurongo wa 11, igice cya 7 umurongo cya 17 umurongo wa 22, ngo ariko umutima ubabaye utera konda. Umutima unezerewe ni umuti mwiza, ariko umutima ubabaye utera umuntu konda. Kamvuge ngo ni mu bitekereze,
ubushakashatsi bw'ikigo cya RBC niba bugaragaza ngo umuntu umwe mu bantu batanu bafite ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe. Niba abanyarwanda ari 11 million, ubwo abarenga 2 million bafite ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe. Bafite ikibazo cya depression, bafite ikibazo cy'ako gahinda gakabije, ihungabana rishingiye ku mateka, kubatwa. Nanone iyo tuvuze ko ihungabana rishingiye ku mateka, tunibuke yuko igihugu cyacu cyaciye mu bikomeye, ku buryo ari abarokotse genocide, ari abayikorerwaga cyangwa ari n'abatarayikorerwaga, byanga byakunda bahuye no kwangirika gukabije bitewe n'amateka igihugu cyaciyemo, ari abantu bari bavuye hanze uburyo bwose. Tubyongereho na COVID-19, tubyongereho na COVID-19 yaje ikayogoza abantu benshi, abandi bakava ku kazi. Ibyo byose byateye umutima konda, nk'uko Bibiliya ivuga, ibikoresha neza mu Kinyarwanda, ku mutima ubabaye utera umuntu konda, akamungwa agahwera. Ngaho rero ni mubirebe, igisubizo cy'umwana w'umuntu gihita kiba mu kwiyicisha ibiyobyabwenge. Igisubizo gihita kiba mu kwiyicisha ibindi bintu by'uburyo butandukanye. Mu mutima nakomeje kwibaza, mbese hari igisubizo kiri mu byanditswe byera, cyangwa hari etape, hari uburyo wabigenza ngo ukire uko komoka, cyangwa ngo womo ku mutima ukire ibyo bikomere, ukire ako gahinda gakabije, ukire iryo hungabana, ukire iryo hungabana rishingiye ku mateka, ndetse no kubatwa gutandukanye kuba kwaratwaye umuntu. Munyemerere twifashishe inkuru yo mu bami ba kabiri, igice ni cya 4, umurongo wa 18, kugira ngo twumve neza uko byari bimeze. Bibiliya iravuga, duhere ku murongo wa 17, ngo hanyuma umugore arasama, igihe kigeze abyara umwana w'umuhungu nk'uko Elisa yamubwiye. Umwana amaze gukura, umunsi umwe asanga se mu basaruzi, ahageze abwira Sataka ati, umutwe we, umutwe we. Basabwira umugaragu ati, muterure umushyire nyina. Nuko aramujyana mushikiriza nyina, nyina amwicaza ku bibero, agejeje ku manywa y'ihangu arapfa. Amaze gupfa, nyina aramwurirana, amurambika ku buriri bwa wa muntu w'Imana, aramukingirana risohokera. Amagara umugabo we aramubwira ati, ndakwinginze, nyoherereza umwe mu bagaragu bawe n'indogobe imwe, nyaruke ngere kuri wa muntu w'Imana. Nawe aramubaza ati, niki kikujyanye iwe none, ko atari mu mboneko z'ukwezi cyangwa umunsi w'isabato? Ngo nawe ati, ariko ni byiza ko ngenda. Nuko uwo mugore ngo ashirisha amatandiko ku ndobegobe, abwira umugaragu ati, erekeza tugende, ntugende buhoro keretse nkubwiye. Noneho murongo wa 27 nihuta, nako 26, ubwo Elisa yari yohereje Gehazi aramubwira, abwira Elisa ati, ndakwinginze iruka muhure umubaze uti, ni amahoro, ni amahoro, n'umugabo wawe araho n'umwana wawe? Umugore aramusubiza ati, ni amahoro. Asubiza nde? Gehazi. Reka nihute tuganire ikintu ijambo ry'Imana cyangwa intambwe Bibiliya itwereka zishobora kudufasha gukira ibi bikomere cyangwa ubu burwayi bwo mu mutwe, kuko nizera ntashidikanya yuko iyo umutima wonze nta kindi kiwukiza usibye Imana. Psikoterapeuti bashobora kugerageza, abantu bavura indwara zo mu bwonko bashobora kugerageza, ariko niba Imana ivura umwuka, igihe twakiriye Yesu umwami n'umukiza tugahinduka abana b'Imana, ibasha no kuvura amarangamutima, ibasha kuvura ibitekerezo, yewe ibasha no kuvura umubiri.
kuko Bibiliya itubwira ngo imibyimba ye niyo adukirisha. Haleluya. Reka mpere ku kintu cya mbere. Ikintu cya mbere cy'ingenzi ni ukwemera no kwakira ikintu cyakubayeho, ukemera kukibamo, ukabanza ukacyemera yuko cyakubayeho. Murongo wa 20 Bibiliya itwereka intambwe nziza uriya mugore wari ufite umwana yafashe. Ngo icya mbere Bibiliya ivuga ngo nyina yamushyize ku bibero, agejeje ku manywa y'ihangu arapfa. Mu yandi magambo, yamubonye ababara atakakomeza kuvuga ngo umutwe, ubuzima mumuvamo abireba arabyakira yuko umwana ubuzima bwe bumuvuyemo abireba. Kimwe mu bibazo bigoye kandi birushijeho gutera ikibazo nuko ni gihe icyo wabayemo utemera yuko cyabaye, cyangwa icyakubayeho utemera yuko cyabaye. Hari umugabo bigeze kumbwira wagize ibyago byo kwigongera umwana atwaye imodoka, agira ibyago aramugonga, ariko ubuzima bwe yabayemo atarambyakira ngo akizwe ndetse ngo ahindukire iteka ryose, ntabwo yajyaga yemera yuko uwo mwana yapfuye. Icya mbere yamuvugaga nk'uriho, akamuhamagara nk'uriho, noneho agakomeza kunywa inzoga, agakomeza gutwikira icyo kibazo yabayemo kugira ngo abyibagirwe. Ndagira ngo nkubaze uyu mwanya turiho turavugana, uramutse wikoreye ubushakashatsi mu mutima wawe, tangira ubitekerezeho. Niki kiriho kiratuma unywa izo nzoga nyinshi? Niki kiriho kiratuma udashaka kuva mu buriri ugakomeza kwiyicisha filme, ukamara umwanya ibitekerezo byawe biri muri filme? Mbese aho si uko udashaka kwinjira mu cyakubayeho, aharaho ni ikibazo cyahungabanije ubuzima bwawe, haraho ni genocide, haraho ni ubuhunzi, haraho ni ukwirukanwa mu kazi. Ntiwigeze wemera kubyakira, umutima wawe uhora ushaka nko kubihunga. Kubw'ibyo amasaha wayongereye kuri social media, umwanya wumaze muri filme, ibitekerezo byawe biriho birahunga aho kubitekerezaho no kwemera kwakira icyakubayeho, ngo wumve wiyinjiyemo, wemeye yuko wahungabanye, igisubizo kikaba mu kubihunga iteka ryose. Reka nkubwize ukuri, niba hari ikintu kigoye kurusha ibindi bintu byose, ni ukwihunga, ni uguhunga ikikurimo, ni uguhunga ikikurimo. Umuntu umwe yaravuze ngo ubwami bugoye kuyobora kurusha ubundi bwami ni umutima wawe, ni ibitekerezo byawe, ni ubuzima bwawe. Niba hari ikintu kigoye udashobora guhunga, kwiyahuza inzoga ngo ugere muhira utagitekereza uhita uryama, sibyo bizagukiza, kuko nyuma y'inzoga agahinda nikagaruka nubundi kazagushengura. Abandi bagira ibindi bintu bitandukanye, kuko obsession igiza mu buryo bunyuranye. Rimwe naza no mukurya, hari abantu nzi iyo bafite stress barya ibiryo byinshi. Tangira utekereze mu bintu biriho birakubaho. Nzundi nawe yajyaga agira ikibazo, obsession ye kwari ukurya barafu, akayihekenya akayikanja, akayirya ku buryo yamaraga bucket, akantu k'akadobo kuzuyemo amabarafu. Ndashaka kugira ngo nkubaze, niki kiriho kiratuma ukora icyo kintu? Tangira wibaze icyo kibazo, kubera iki ndiho ndakora iki kintu? Kuki nabaswe n'iki kintu? Wemere winjire muri icyo kintu. Ufate uwo mwana wawe upfuye umushyire ku bibero, ufata ku gahinda kawe ugashyire ku bibero. Ndiho ndareba nko kujya imbere y'imeza, nushaka wandike amarangamutima yose abyiganira mu bitekerezo byawe, abyiganira mu buzima bwawe, ibikubabaje byose ugiraho ubishyira, ugiraho ubyandika, ubyakira.
Ikindi cya kabiri ni ukwemera gufata urugendo rwo gukira igikomere. Rimwe na rimwe muvandimwe, uko niko kuri kandi ku bantu bakomeretse ubu bashobora kubihamya. Igikomere nubwo kiba kibabaje umutima, hari abantu bishimira kukigumana aho kugikira. Hari abantu baba bifuza bakumva aho kukirekura baba batrahishije cyangwa ba sinzi ukuntu nabivuga mu Kinyarwanda, bagambaniye ndetse bataye icyo gikomere. Urugero ruto, niba hari uwawe wapfuye ukumva kurekeraho gukomeretswa n'icyamubayeho, ukumva nawe bisa nkaho uzaba umutaye. Nyamara ubundi kwibuka cyangwa ntabwo bijyanye no kwibagirwa. Gukira igikomere ntibivuze yuko utibuka, ahubwo gukira ibikomere bivuze ngo icyo kintu kikubuza gutera imbere no kujya imbere, ahubwo urakira ku buryo ukomeza gutera imbere, ugakomeza gutumbira no kujya imbere. Muvandimwe, hariho abantu nzi batigeze gutangira urugendo rwo gukira ibikomere, urugendo rwo gukira mu mutima. Niyo mpamvu iteka ryose ubugingo bwabo busa nk'ububa hahandi umuntu yakomerekeye. Iteka ryose iyo yicaye yaryamye mu buriri ahita asubira muri wa mwaka icyamubabaje cyabaye, muri wa mwaka uwamuhemukiye yakoze icyo yamuhemukiye, muri wa mwaka agahinda kamwiciye. Aho ngaho akaba ariho atinda, akaba ariho yibera ntafata urugendo. Ariko uyu mugore ku murongo wa 22, Bibiliya iravuga ngo yahamagaye umugabo we amusaba indogobe n'uruhushya ngo ajye gushaka umuntu. Ndetse tubona ku murongo wa 24 abwira umugaragu ngo erekeza tugende, ngo ntugende buhoro keretse nkubwiye. Mu yandi magambo, irukanka uva aha hantu, twirukanke kuko hari ahantu ndiho ndashaka igisubizo, hari ahantu nzi igisubizo kandi icyo gisubizo ndi bukibone. Umuntu wifuza gukira igikomere yemera gukora urwo rugendo, rimwe bikanasaba kwirukanka, rimwe bikabasaba kwihuta. Nk'urugero ruto, niba icyo gikomere kigusaba kwihutira gusaba imbabazi cyangwa kwihutira gutanga imbabazi, plus ubikora, iyo wihutiye kubikora ukira vuba, ariko iyo utinze mu kubikora uguma muri icyo gikomere. Ako gahinda ko gukomereka, ako gahinda ko kuguma mu bikomere kajya gaterwa rimwe na rimwe no kutemera gutangira urugendo rwo gukira ibikomere, ngo wemere uvuge ngo ndahagurutse ibindi nzabimenya mu nzira, ariko mfasha uru rugendo. Rimwe na rimwe kubizera Imana, umwuka wera ntabwo ajya kuyobora intambwe 10 imbere yawe, rimwe na rimwe akuyobora intambwe imwe, ndetse akenshi ndetse buri gihe akuyobora intambwe imwe ku yindi ntambwe. Urugero ruto, umwuka niba ariho arakubwira ngo hamagara uwakugiriye nabi umubwire ngo uramubabariye. Umwuka w'Imana iyo akubwiye ngo ubikore, iyo wemeye ukabikora ahita akubwira ikindi cya kabiri, akakuyobora mu kindi cya kabiri, akakuyobora no mu kindi. Ariko iyo utaremera gufata urwo rugendo ngo wemere utangire ukore urwo rugendo rwo gukira ibikomere, ndakubwiza ukuri, ntabwo ushobora gukira ibikomere, ntabwo ushobora kwemera no gukira ibikomere. Byose biterwa n'ukuntu twemeye kuvuga ngo dufate intambwe cyangwa dufate indogobe twirukanye. Ikindi cya gatatu ni ugusanga Imana n'ubuzima bwawe bwose wirinze ibitekerezo by'idini.
ni ugusanga Imana n'ubuzima bwawe bwose wirinze ibitekerezo by'idini. Reka mbahe urugero ruto hano muri ibiri ku murongo wa 23 Bibiliya iravuga ngo uwo umugabo w'uwo mugore ngo nawe aramubaza ati niki kikujyanye iwawe nako iwe none kwatari mu mboneko z'ukwezi cyangwa umunsi w'isabato. Naho nimurebe ikibazo cy'uyu mugabo, umwana yapfuye, bombi bafite agahinda, umugabo afite ikibazo ngo kuki ugiye gushaka umukozi w'Imana atari ku mboneko z'amezi igihe bajyaga bajya kureba abatambyi cyangwa abakozi w'Imana cyangwa igihe ibihe byo gutamba ibitambo. Nanone ko atari umunsi w'isabato, ko atari ku cyumweru kuki ugiye ku rusengero, ko atari ku cyumweru kuki ugiye gusenga, ko atari umunsi idini ryavuze ngo nicyo gihe cyo gusenga kuki ari bwo ugiye gushaka Imana, ko atari umunsi amategeko yakubwiye gushaka Imana kuki ugiye gushaka Imana. Kimwe mu bintu bigoye kubizera Imana ndetse no ku bantu basanzwe nukumva ko hari uburyo ibintu bikorerwamo, hari umuhango ubaho gushaka Imana mu buryo iyo tutagendeye muri iyo nzira tudashobora guhabwa igisubizo. Reka ntange ingero eshatu. Icya mbere ni impungenge mpora ngira iteka ryose mu itorero ry'Imana. Itorero ry'Imana iyo ririho rirabwiriza iteka ritinda ku buzima bw'umwuka, rikibagirwa ubuzima bw'ubugingo, rikibagirwa ubuzima bw'umubiri. Bibiliya iravuga ngo umwuka, ubugingo n'umubiri birarindwe bitazasangwaho umugayo. Mu yandi magambo, ibi byombi uko ari bitatu byombi hatavuyemo na kimwe, byombi uko ari bitatu hatavuyemo na kimwe Imana yifuza yuko birindwa bitazasangwaho umugayo. Rimwe na rimwe guhungabana k'umutima wawe kujya guterwa no kuruha k'umubiri wawe. Urugero ruto, abantu benshi barabizi yuko iyo urakaye cyane nako iyo urushye cyane ugira tandasi yo kwiyirita, yo kurakara, rimwe na rimwe yo kwibagirwa, rimwe na rimwe yo kuvanga ibintu, ubundi yo kwirekura ukavuga ikitari gikwiriye kuvugwa ukumva nturi concentre. Kubera iki? Kubera umubiri unaniwe. Kubera ko umubiri unaniwe, amarangamutima nayo ubwayo agasa nk'ayahungabanye, ibitekerezo bigahungabana. Birashoboka yuko nihungabana ryawe ridafite aho rihuriye n'ibyakubayeho, rifite aho rihuriye n'uko wita ku mubiri wawe. Ikindi cya kabiri abarokore tutajya tugira kigoye kurushaho ni ukwemerera ubuzima bw'amarangamutima. Birasa nk'aho kurekura amarangamutima yacu ari icyaha, kurekura ibikubabaje ari icyaha, kwemerera amarangamutima gusohoka bisa nk'aho ari icyaha. Rimwe na rimwe tukayahonda tuyazimya nk'aho bibujijwe kwegeranya amarangamutima yacu ngo tuyasohore, haba ari imbere y'Imana, haba ari n'imbere y'abera. Ayo marangamutima ni kimwe mu bimenyetso Imana igikoresha kugira ngo imenye ubuzima bwawe, imenye nako umenye ukuri mu buzima bwawe. Hano icyo nshaka kubwira, nusanga Imana imbere yayo ntuzigere uza ngo uzane umwuka gusa, uzazane ubugingo, uzazane n'umubiri. Urugero ruto, biremewe kurira mu maso y'Imana. Ngubwire Imana uti mwami, muri ibi bihe turiho turacamo nk'igihugu, muri ibi bihe bya COVID, mutima wanjye urababaye, mutima wanjye urababaye navuye ku kazi, mutima wanjye urababaye nyobewe uko mbigenza ngo ngaburire umuryango wanjye, mutima wanjye urababaye sinzi icyo gukora, igikomere kimunze umutima wanjye, ibyiringiro ntabyo mfite. Ni ngombwa kandi n'iby'igiciro birihutirwa kutazimya amarangamutima yawe. Egera intebe y'Imana urira,
egera intebe y'Imana n'agahindu ibwira uti Imana omora umutima wanjye. Ariko uribaza uburyo twishushanya twarangiza tukanishushanya n'imbere y'Imana. N'imbere y'Imana tukagerageza kuba abo tutaribo. Iki ni igihe cyo kumva amarangamutima yawe utuyarekura imbere. Reka nongere mvuge iki kintu, kuko iyo setting ntituyizi mu nzu y'Imana kandi tugomba kuyirema. Muri ibi bihe bigoye ndetse biremereye, mbese birashoboka ko nawe ubwawe wakomeretse, ese ntabwo wanyemerera ngo ukingure umutima wawe uhabwe n'ihumure riva ku bandi? Nawe mu Kristo wemere gutanga ihumure. Dawidi yigeze gusenga aravuga ngo nkomeza mwami kugira ngo nkomeze abandi. Naratangaye, habaho igihe iyo utangiye gukomeza abandi no gukomera ku Uwiteka kuza mu buzima bwawe. Ese ntiwahamagara umuntu wakomeretse ngo utangire umubwire uti inshuti uyu munsi nagutekerejeho, umwoherereze message uvuga uti nakomeje gutekereza ku wawe wabuze, nakomeje gutekereza ku bihuri huranyuramo muri iyi minsi, none ndasenga ngo Imana iguhihumure, ndasenga ngo Imana igukomeze, ndasenga ngo Imana ikubashishe, ndasenga ngo Imana ikiza amarangamutima yawe. Haleluya. Twige kubaka setting ifasha bene data, twige kubaka setting ifasha inshuti. Umutima ukomeretse umusanga usanga umuvandimwe umubwira uti nagutekerejeho, ndiho ndagusengera, ndiho ndasengera umutima wawe muri ibi bihe bigoranye. Ni ngombwa yuko dusanga Imana n'umutima wacu twirinze umwuka w'idini. Icya kane kinezeza ni ukwatura ibyiringiro byacu. Ntiwature ibibazo byawe, aho kwitotomba ukatura mu kwizera icyo wifuza ku Mana ukirinda kwitotomba. Kwitotomba si byiza, ariko kwatura ibyiringiro byacu bikiza umutima utentebutse. Bibiliya iravuga ku murongo wa 26 ngo yarasubije ngo umugore yaramusubije ngo ni amahoro. Edisa yamwitegereje ari kure hirya, amwitegereza ariho araza ari kure hirya cyane, arangije amwitegereje amubonera kure hirya aramuhamagara. Nako yohereza Gehazi ati musange ujye kumubaza ngo mbese ni amahoro n'umugore n'umugabo wawe n'umwana wawe. Akimubona hirya Gehazi ariruka amubaza ati ni amahoro. Uzi umugabo ukuntu yamusubije? Nako umugore yaramusubije ngo ni amahoro. Ngo ngwiki? It is well. Ese Flori, umaze kutubwira ngo twemere icyatubayeho, none dutangiye kwatura bya Kinyarwanda ngo ni amahoro? Oya, ni amahoro y'uyu mugore yari ni amahoro yarari waratura ibyiringiro bye. It is well. Mbese iyo ibibazo bikujeho muri ibi bihe urimo byahungabanyije ibitekerezo byawe, what are you doing? Ni ibihe uriho urabigenza ute? Ngiye kuguha igisubizo kimwe. Atura kuri amahoro, uvuga uti mwami kuko ngufite nda amahoro, kuko ndi kumwe nawe na amahoro, kandi kubw'ibyiringiro by'ibyiza bizaza imbere nda amahoro. Nta mahoro ufite mu mutima, ariko muri wowe na amahoro. Niba hari ikintu umuntu akeneye wahungabanye, ufite uburwayi bwo mu mutwe cyangwa yahungabanye mu mutima, na amahoro. Kuko amahoro iyo yasabye ibitekerezo byacu akiza ibikomere byo mu mutima. Ngiye kuguha igisubizo. Uburyo bwiza bwo kubona amahoro ku babubuze ni ukwatura amahoro. Ugatangira kwatura uwuriwe, ukavuga ngo nda amahoro muri Kristo Yesu. Ubuntu bwa Kristo buri muri jye bugwiriye, kubw'ibyo mfite amahoro asaba muri jyewe. Ugatangira kwatura ndugukiranuka kw'Imana,
Kristo yazanye amahoro muri twebwe. Yaratuye ngo amahoro. Bibiliya iravuga ngo mu ijuru icyubahiro kibi cy'Imana, mu isi amahoro abe mu bo yishimira. Utangire kwatura, nduwo Uwiteka yishimira. Kubw'ibyo muri ibi bihe, ndamahoro. Ndamahoro. Nubwo igisebe cyaba kijojoba amaraso, watura uvuge ngo muri Kristo Yesu ndamahoro. Muri Kristo Yesu ndamahoro. Uyu mugabo yigeze kunezeza umwe witwa Horacio Spafford. Uyu mugabo yaranejeje kurusha abandi bantu. Horacio Spafford ni umugabo wabayeho mu 1873. Noneho umunsi umwe we n'umugore we n'abana be bagombaga gufata ubwato bambuka bajya mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku mugabane wa Amerika. Asigara inyuma kubera ko hari ibindi yari ariho arakora, yohereza umugore n'abana avuga ngo azabasanga mu gihe runaka. Noneho ibyago biraba bageze mu bwato, ubwato buri birandura kubera umuhengeri mwinshi, abana bagwa mu bwato nako bagwa mu nyanja bose barapfa. Umugore arasigara ariko abana bose barapfa. Uwo mugabo babimubwira kiri kure, none hafata ubwato nawe asanga umugore kugira ngo amufashe nako bafatanye kurira cyangwa bafatanye nko kugira ngo amure comfort. Noneho ngo bageze mu nzira ari umurokore umukristu cyane, bageze mu bwato mu nzira bagenda bamwerekaho abana be bose bapfiriye. Harangije aho kuvuza induru, aho gusara, aho kurira nk'utahozwa, aririmba indirimbo ivuga ngo it is well with my soul. Aririmba iyo ndirimbo imuzamo, arayiririmba it is well, nk'uko uyu mugore yavuze ngo ni amahoro. Mu cyongereza bakoresha it is well. Aririmba it is well, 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 it is well with my soul. Akomeza kuyiririmba, ibyiringiro bigwira mu mutima we, amarangamutima ye arakira, ubugingo bwe bwongera kuba buzima. Aragenda ajya gukomeza umugore, kuko mu nzira yari yakomejwe n'Imana. Kubera iki? Kubera kwatura. Avuga ngo it is well. Na mahoro, na mahoro, na mahoro, na mahoro. Abakristo ntabwo dupfa nk'abadafite ibyiringiro. Muzi impamvu? Nuko niyo twaba twarapfushije, ngira ngo niko gahinda kababaza kurusha utundi akandi gahinda. Hari ibyiringiro yuko ubwo igitondo cy'umuzuko kizongera kubaho, ubwo abapfuye bazazurwa, tuzongera kubona bacu. Haleluya. Niba hari ibintu wabuze, kuvuga ifite umwuka, kuvuga ifite ubugingo bukikurimo, ndakubwiza ukuri imbere y'Imana, byose birashoboka. Ubasha kongera gushumbushwa iby'inzige zariye nka Yobu, ubasha kongera kugarurirwa ibyawe wabuze nka Yobu. Niyo mpamvu aho kuvuza induru, umutima wawe ukubwira ngo it is well, it is well. Ibintu biri ku ruhande byose biragoye, ariko it is well. Bibiliya irambwira ngo ageze imbere y'umuhanuzi Elisa, ngo ahita amwikubita imbere ku birenge. Gehazi agiye kumubuza aramubwira ngo reka da, ngo afite agahinda ko mu mutima. Umugore amubwira ibyamubayeho, ako kanya Elisa aravuga ngo duhaguruke. Barahaguruka bajya gusengera umwana, niko kuzuka, niko gukira. Now hano hari igisubizo cyanejeje. Nyuma ya hano hantu ntibongera kuvuga umugore, keretse umugore yongera gufata umwana we yakangutse. Muzi icyo nisubije? Umugore akimara gutura agahinda umuhanuzi mu cyimbo cy'Imana, muzi ikintu cyabaye? Yahise ahanagura amarira aba amahoro, kuko yari azi yuko nyiri igisubizo, utanga ibisubizo, yamaze kumugeraho. Manishimwe. Nawe uyu mwanya ndagira nkubwire,
numara kwatura it is well, numara kubwira agahinda kawe umwami Imana, girira icyizere Imana, ntiwongere kuvuza induru, ntiwongere kwambara ikamba, ntiwongere kwambara ivu, ahubwo utangire kwitekereza nk'umuntu wo kwambara ikamba. Ntiwongere guheranwa n'amateka, wumve yuko ikamba rigutegereje. Mu cyimbo cy'ivu Imana iguteguriye ikamba. Ubugingo bwawe buzurwe, amarangamutima yawe akire, ubuzima bukugarukemo. Aho utari ugiseka wongere useke, umunezero w'Uwiteka ugwire mu mutima wawe. Niyo mpamvu umwami wacu Yesu Kristo mu gitabo cya Yesaya umurongo wa 61 bavuga, akaba ari nayo magambo yavuze bwa mbere ari mu rusengero, nicyo cyazanye umwami wacu. Bibiliya iravuga ngo umwuka w'umwami Imana ari kuri jye, ngo kuko Uwiteka yansize amavuta ngo mbwirize abagwaneza ubutumwa bwiza, yantumye kuvura abafite imvune mu mutima no kumenyesha imbohe ko zibohowe, no gukingurira bari mu nzu y'imbohe, kandi yantumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi z'Uwiteka. N'umunsi Imana yacu izahoreramo inzigo no guhoza abarira bose, yantumye gushiriraho itegeka b'Isiyoni barira ryo kubaha ikamba mu cyimbo cy'ivu n'amavuta yo kunezerwa mu cyimbo cy'ubwirabure, umwambaro w'ibyishimo mu cyimbo cy'umutima wihebye, kugira ngo bahere ko bitwe ibiti byo gukiranuka byatewe n'Uwiteka, ngo mubiheshe muyihe, ngo bimuheshe icyubahiro. Ubu ndagira ngo nkubwire nshuti yanjye, uri igiti cyo gukiranuka Imana yaremye ngo uyiheshe icyubahiro, kandi mu cyimbo cy'ivu Imana ikwambitse ikamba, mu cyimbo cy'amarira Imana igusutseho umunezero, igwiza umunezero mu mutima muri ibi bihe turimo bigoye, kandi Imana irusheho kubana nawe. Munyemerere dufatanye umwanya wo gusenga. Birashoboka yuko hari ahantu wumva ubabaye, birashoboka yuko hari agahinda wapfukiranye ukirinda no kukajyamo, ndetse niyo bavuze izindi mpfubyi wumva utariyo ukumva urabyihisha, iyo bavuze ikindi kintu icyo ari cyo cyose wumva bikuyobeye, ndetse wumva utiyakira, wumva nta gaciro ufite imbere y'abantu, urambara ukumva ntuberewe, uravuga ukumva amagambo yawe ntakwiriye. Ikikubera cyiza ni uguceceka, ukiheba, ukigunga, kuko wumva udakwiriye. Umwami Yesu yaje kugira ngo ukwirirane nawe. Kubera iki? Niwe se w'imfubyi, ni umugabo w'abapfakazi. Ako gahinda gakabije ntikamarwa n'inzoga, ako gahinda gakabije ntikamarwa n'ibiyobyabwenge no kujya mu buriri, ako gahinda kamarwa n'umwe, izina rye ni Yesu Kristo. Reka uyu mwanya dusenge, ntumwegerane idini umusanga umubwira uti mwami nyomora, numva amahoro asaba mu mutima wanje. Kadusenge Imana. Uhoraho mwami wanje, talibre ne sonda kazupe shon kaveletel ne zobre de likra kalendo sushakete. Mwami, nkuko wari uri hano ku isi mu mubiri, ni nako uri hano mu isi mu mwuka wera, kuko uri muri twe akomeye kurushuba mu mwisi ariwe mwuka w'Imana. Ubu tugisenga, ndasengera uyu muvandimwe ngo umwuka wera amugenderere, amwomore nk'uko wakizaga ibibembe, nk'uko wakizaga indwara, nk'uko wabohoraga barushe n'abaremerewe mu gihe cya kera. N'ubundi umwuka wera amugenderere, amugenderere physiquement, amugenderere emotionnellement, amugenderere spirituellement. Ubugingo bwe bukizwe, amarangamutima ye amugarukemo, akire mwami, yongera ajye ku murongo mwami.
birashoboka iki byatumye atiga ibyatumye adatera imbere mu buzima adari warakora akazi neza nkuko bikwiriye ari hungabana ryo mu bitekerezo genderera ibitekerezo bye genderera amarangamutima ye genderera umwuka we umubiri we kugira ngo mwama kubone ubu ngisenga ndasenga ngo umwambike ikamba mu cyimbo cy'ivu umuvane mu bwirabure umuvane mu kwirabura umwambike ikamba ndagushimiye kubikoze ni mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen imana ibaho umugisha ndetse mwishi imana ikomeze kubana namwe reka mbabwire ngo Yesu arushirizeho kubana namwe God bless you.